Yeye, tuti bakunzi ba Mr. Joinda TV ye baba we. Ina bilahi, amakuru tugiye kubagezaho na makuru meza cyane kandi ashyushye ni mu mugi wa Goma none ibintu byaje gukazwa mu rego abajepa ba general bakomeye cyane. Bafite n'amajepa ateye. Ewe data we. Reka tubashe kubagezaho makuru twagejejwe no munyamakuru wacu uri mu gace ka Rumangabo ndetse na za Kirori rw'akaba ari magenda hatembera agenda afugisha abaturage babo buryo bari mu mutekano sesoye nakubwiza kuri wowe utarakora sabone cyangwa se subscribe mu cyongereza iki nicyo giye ubashe kubikora asiga bundi tugendana cyane kwa cyane ni wa mwana wanyu musamariano tarasama nk'icya inarira nimba mbeshyo mbimbaze wowe witwa nde mu makuru rero twabashije gutegura ndetse tugafatanya no munyamakuru wacu uherereye mu mugi wa Goma ndetse akaba yaje kutubwira akaduruva kazindutse ndetse mu gihe M23 yazindutse bijya gushenya amahema ya FDL ndetse ubu ngo kuri izi saha ibintu bikaba byari byaje gukazwa umurego ndetse kuri iki gicamunsi ibintu bikaba byaje kuba akaduruvaho gakomeye cyane kugeza na n'ubu bikaba byahinduye isura president Tshisekedi Tshilombo uyu ni umu president wagiyeho 2019 ndetse ubu ngo kuva yajya akaba yarakoze amateka akomeye cyane ndetse mu baturage bose hakaba na n'umwe wigeze omwishimira tuti bakunzi ba Mr. Joinda kuba mvuga makuru nsetse nuko natwe tuba turi mu gihugu gitekanye kandi twakagombye gushimira Imana we utarakora ibyo ngibyo rero nimba uba wishimiye amakuru yacu wakagombye kujya utunagira uduceri kuri ya nimero yacu tugenda dushyira munsi ya link ni 0788944046 asigaye ubu utanze support ikomeye cyane kugira ngo yisheni ikomeze igume ku murongo ndetse kugira ngo tugendane cyane kwa cyane nimba mutayumvishe turaza kuyandika munsi ya link asigaye ubundi mubashe gukora ibyo tubabwiye hari mushaka no kuyanyuza mu bundi buryo mwaduhamagara twabasha kubavugisha asigaye ubundi kugira ngo umurongo wacu ukomeze kandi n'amakuru yizewe mugende muyabona mu yandi makuru rero twabashije gutegura ndetse ni mu gihe Chike Chitambwe uyu nguyu ni umugabo wakoranaga na Moyiska Tombe uyu nguyu akaba yarakoraga mu ishyaka rimwe mu gihe rero perezida Tshisekedi ubwo yaje kumugambana akaza kumwivugana ariko na n'ubu akaba arimo akibazwa ibi bibazo yagiye abazwa hirya no hino ndetse ubu ngubu aho abajepe benshi cyane bari kugenda bava mu gisirikare cya FARDC ahasigaye ubundi bakajya mu 23 mu magambo yaje gutangazwa n'uyu mugabo ukomeye cyane ndetse uvuga ijwi rikijyana na wundi bamwita Sultan Macengo uyu nguyu ni umugabo wahoze ayobora iki gisirikare cya M23 mu 1999 mu yandi makuru kuri izi saha no kubu ngubu uyu mugabo yaje kujya ku rugamba mu buryo butunguranye kandi mu buryo yaje kuyobora ibato yo hafi igihe n'aba general basaga igihumbi ariko bakaba baje kuvutura abacancuro beshi cyane muri aba bacancuro nuko uwo bita Putin yaje kwandikira ibaruwa perezida Tshisekedi ko agomba kuzamuha inkunga isaga hafi miliyoni y'amadolari kugira ngo babashe kuba baguramo ibikoresho byo kwifashisha kugira ngo bahirikwe ubutegetsi cyangwa se umutwe wa M23 M23 ikimara kubyumva nuko yahise imusubiza ko byanze bikunze ibyari bya kera ko atari iby'ubu ndetse bakaba baraje kubabazwa nuko 2013 baje kubakura kuri ubu butaka bwa Congo ndetse muzi yuko mu minsi yashije abantu bavugaga ko Sultan Macenga yaba yarapfiriye ku rugamba ndetse akaba ari nayo mpamvu Perezida Tshisekedi Tshilombo yari afite icyizere gikomeye cyane ko ikinani babashije kukivana ku butaka bwa Congo ndetse ubu ngo bakaba bari bagiye kugira umutekano ariko uwo mucyaje kubatangaza ndetse no mu byo baje gutuma bahungabana nuko ubu ngo bukora izi saha Sultan Macenga yaje guha gasopo Tshisekedi Tshilombo sasa rero hano twifite umunyamakuru wacu ugenda utugezaho utuntu tw'udushya kandi tunashekeje kandi tunavanzemo n'umubabaro mujye munyihanganira abakunzi banjye nuko imbana dashaka kugira ngo mureba n'iki kiganiro mufite ubwigunge bwishi cyane nago imba mbishaka muzi yuko iyi sheni icyo yagiriyeho no kugira ngo tubashe kubasetsa ndetse mubashe no kumenya amakuru y'isi yose mwibereye mu rugo iwanyu
Mu yandi makuru twabashije gutegurirwa n'uyu munyamakuru wacu kuri izi saha nuko ubu ngubu ingabo za M23 imaze gufata uduce dukomeye cyane nko mu gace ka Nganzo ndetse na za Kirorirwe utavanyemo na za Kibati ni mu gihe abaturage bahoze babyifuza kuva kera ndetse aho ubu ngubu urugomo rumeze nabi ndetse ingabo za M23 zikaba ziri kugenda zivugana bacancuro benshi cyane ni mu gihe igisirikare cya FARDC kiri kugenda kibashyira mu buyobe kuri aba bacancuro ndetse mu gihe barimo babagirira umushiha ukomeye cyane mu yandi makuru twabashije gutegura nuko ubu perezida Tshisekedi yabashije kuba yategura inama itunguranye mu mujyi wa Kinshasa ndetse ahangaha akaba ari mu gace ka Santarari ya Kinshasa ndetse ubu bikaba bivuga ko ubu Moise Katumbi akaba ariwe bari kwigaho ingamba zikomeye cyane ku buryo mubuza kujya muri aya matora muzi yuko ishyaka rye perezida Tshisekedi Tshilombo yarihozemo kugira ngo abashe kuba yajya mu perezida ndetse bikaba binavugwa ko impamvu ari kugenda muhigahiga nuko yaba yarigeze ibyo yaba yarigeze kumusaba kuba yamubera ministri uyu mugabo Moise akamubwira ko bitakunda akamubwira ko bidashoboka ndetse ubu ngubu bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane kandi bikaba bivugwa ko ngo perezida Tshisekedi uyu ni umugabo wajyaga ku rugamba atinya ndetse bikaba binavugwa ko byanze bikunze n'abana be yanze kubashyira mu bintu bijyanye n'ibya gisirikare ahubwo abashaka kubajyana mu zindi gahunda muzi yuko uyu nguyu perezida Tshisekedi Tshilombo mu minsi yashije nuko yaje gutangaza ko byanze bikunze ngo agomba kuzasubira mu gisirikare abantu barebye nabi ndetse bikanavugwa ko ubu ashobora kuzajya ku rugamba nk'abandi bose ngo nago ashobora kuzatanga ubutegetsi nk'uko uwo yamusimbuye yabashije kuba yavaho ku neza uyu nguyu rero na wundi yabashije gusimbura ku neza bamwita Joseph Kabila uyu mugabo mwarimo uyu mugabo ku bantu bari bamuzi ni umugabo wari ukomeye cyane kandi ni n'umugabo wanavugaga ijwi rikijyana ni n'umugabo wari uzwi n'isi yose ariko bitewe n'uko yashakaga umutekano mu gihugu cye ndetse bikaba ngombwa ko aza guha uyu mwanya uyu perezida ariko niyigeze abitekerezaho ahubwo byaje kuba ngombwa ko hashije nk'igihe cy'umwaka nibwo hatangiye kujya hazamo intonganya nyinshi cyane ndetse ubutasi bwa Congo ubu ngubu bukaba bugenzurwa n'igisirikare cya FARDC muzi yuko FARDC iri ku mutwe wa perezida Tshisekedi ubwo muzi yuko ko ari ubutegetsi bwe nibwo rero haje kuba ikusanya ndetse abasirikare ba FARDC baza kuvuga ko bitakunda kujya barinda abantu babiri nibwo perezida Tshisekedi yahise afata umwanzuro yo kuba yareka Moise Joseph Kabila mu yandi makuru twabashije kubategurira reka tuyabagezeho mukanya naha mukanya.